Hanze turebe 11 ku mpande zombi. Basomera abantu. Ishimwe Pierre ni izamu ry'ikipe ya APR FC. Niyo Mugabo Claude, Nsabimana Aimable, Buregeya Prince, Fitina Ombalenga, Ruboneka Jean Bosco, Mugisha Bonheur, Nshuti Innocent, Kwitonda Alebaka, Bizimana Yannick ndetse na Mugisha Gilbert, Kwizera Olivier, Muhire Kevin, Iranzi Jean Claude, Nishimwe Blaise, Musa Esenu, Ndizeye Samuel, Mael Dinjeke, Rudasingwa Prince ndetse Nizigiyimana Karim Mackenzie, Nigena Clement na Mugisha Francois Master. Niba uri umukinnyi ukomeye koko w'umunyamahanga, ndagaruka kuri rya jambo ry'abanyamahanga. Kuki dushaka abanyamahanga tudafite ubushobozi bubagura? Bongera abanyamahanga, bongera abanyamahanga, barabongereye. Uzanye Musa Esenu wa Buru, nkuko wajya kugura umukinnyi wa Espoir, ntabwo ari uwa Express. Hari umukinnyi witwa Martin Kiza wa Express w'umuhanga, hari umukinnyi witwa Kambare Bizagorana ko Eric w'umuhanga muri byagorana Express. ko wabona umukinnyi wavuye Abakinnyi hariya uko muri ariya Kiyovu makipe. yazanye Okwi na Muzamiru Mutyaba, niko Rayon Sport nayo yakazanye abakinnyi bakomeye i Bugande. Uyu musanye wa Buru ni nka Espoir Buru. Uzanye Mahere Dinjeki wari umaze imyaka 2 yarahagaritswe. Ni ukuvuga ngo uyu munsi niyo wavuga ngo twemeye abanyamahanga 10, ko Abanyarwanda bakunda abanyamahanga cyane, ariko nawe abajije se abanyamahanga ufite ubushobozi bubagura? Ni ko ukahembwa miliyoni 3.5, wowe Rayon Sport wazibona? Ni urugero rworoshye. Niba utazibona se wafasha bushoboye? Niba ari n'abanyamahanga waguze abo mu Rwanda, ko bataguhenda, abo wabonye bakina, abo baje batazwi, wenda arakina, uravuga uti nashingiraho nkamugura. Ariko ejo naritegereje, avuga ngo se uyu munsi ni ugukunda abanyamahanga gusa? Niba Rayon Sport itsindwa na APR ikayisubira ikayisubira, y'Abanyarwanda nabo nabo boroshye, mvuga ntabwo bamfite, ni Rayon Sport yoroshye yatsinzwe na APR yoroshye, kuko twarebye APR gupima ubwo ubushobozi bwayo kuri Kiyovu. APR kuri Kiyovu tubona ko twarayibonye. yoroshye. Kazu. Ariyo mpamvu nkubwira ngo kuri APR ishaka gusohoka ikagera mu matsinda, nta n'umwe muri aba bahari wabanzamo. Nayo ikeneye impinduka nyinshi. Nta guhera mu izamu, APR yaba isabwa umuzamu ukomeye kurusha Pierre, yaba ishaka kabiri ukomeye kurusha Ombolenga, gatatu ukomeye kurusha Claude wateje penalty ejo nta mpamvu, akoze ikosa rikomeye. Ukomeye kurusha Nsabimana Aimable Rutega wo kwi nta mpamvu, ukomeye kurusha Prince Buregeya watanze igitego, watanze umupira Rayon Sport inanirwa gutsinda. Urumva yaba ikomeye kurusha gatandatu urusha Casemiro, yaba ikomeye kurusha urusha Ruboneka ukina umunani, yaba ikomeye kurusha Baka ukina ku ruhande, yaba ikomeye kurusha Barafinda ukina ku ruhande, yaba ikomeye kurusha Yannick na Nshuti. 11 ikomeye kurusha abahari niyo APR ijya mu matsinda. Ariko iyi niyo mpamvu nkubwira ngo ni Rayon Sport yatsinzwe na APR nayo yoroshye, ariko iyi tsinda irusha, iyi tsinda ica impaka. Genda kuba ariyo mpamvu navuze ngo komite ya Rayon Sport iriho babaye intwari bakwegura, ko nta jambo buri munsi bafite imbere y'abafana, ni ikimwaro. Shampiyona ishize Rayon Sport yabaye karindwi. Iy'ubu ngubu barokirise abakinnyi, baritegura rwose. Icyo tuzabashimiraho tukabibukiraho ni uko bakuye Rayon Sport mu muhanda, bakayiha ibiro aho ibarizwa Kimihurura, Rayon ikaba ihemberwa igihe aho mperukira. Ariko ikijyaniranye n'ibikombe, Rayon Sport izakomeza ibyumva. Aha. Ye rwose ntakubeshye, ko niba nkubwira ngo igishya si uyu munsi komite yavuga ni iki yizeza abafana igikombe ubutaha. Niyo rero ngo Rayon Sport izazana intwaro zikomeye, iyo si nshaka kuyumva no kuyemera. Banza ubikore. Kubera ko Kiyovu Sport irakomeye, izakomeza ikomeye, irabura abakinnyi bake. Izaniyubaka kurushaho, izongeraho. Kiyovu Sport ishatse yasigarana abanyamahanga batatu gusa, Okwi, Pichu na Abedi. Bonyine. Ishatse abandi bose ikabasezerera, ko Kasongoro Kanda ngo ni umuswa, ntashoboye. Kasongo reka reka. Vuvu byaragaragaye ko atashoboye. Ubu ntashoboye nawe. Kutinyu ntashoboye. Muzamini Umukiriya ni 50/50, ushatse wamusiga. Oya, wamureka, wamureka ko ni umusimbura. Wamureka ni umusimbura. Aho turemeranye. Abanyamahanga bane, abandi bose igakubura ikabasimbuza abandi. Kiyovu niyaza n'abanyamahanga bandi batatu gusa, usimbura Vuvu, usimbura Kutinyu n'usimbura Mutyaba. Ah, ah. Oya, Mutyaba yaba Mutyaba yasigaye. yasigaye. Mutyaba wamureka. Vuvu, Kutinyu na Rukanda Kasongo, ikazana batatu gusa, basanga bane bari basigaye, bivuze ngo babiri baba bari muri tribune. Niba hari umunyamahanga w'umutuku, undi azakina. Niba hari uwavunitse, undi azakina. Abanyamahanga barindwi. Kiyovu Sport bamwe ngo Rayon Sport iziyubaka iruta Kiyovu. Byagusaba Byaba amafaranga bigoye. menshi kandi muri Rayon Sport Byaba biragoye. kubeshya. Rayon Sport iziyubaka irusha AS Kigali. Kasambungu arashaka kuyitanaga kera kuntu twabangaga umupira tukawutanaga mu birere. Izaba ikomeye cyane. Ntituramenya amakuru ya polisi. Ariko Jules natubwiye ati biraho isoko Eric azayitoza, ariko njye navugaga nti niba ari bitizewe cyane, Rayon Sport nireke kwipasa muremure, ifate Eric byihuse. Eric ntabahenda, ariko ibyo ngo abazungu Oya, abazungu nyabo barahenze. Kazu. Ntabwo uko ubona abakinnyi Kazu, bakomeye Kazu, Eric Reka nsoze. Boroheje, uko tubona abakinnyi bakomeye b'abanyamahanga tuzana ari abamake, ni nako nta muzungu ukomeye waza hano. Umuzungu ukomeye ni Didier Gomez da Rosa, uramubona uyu munsi wamuhemba. Niyo mpamvu nemera abazungu bo kubeshyabeshya batuma ba Eric batabona akazi. Aba bazungu ba make bazana ubushobozi buri hasi. Nabo ubushobozi buri hasi. Urafata umutoza umaze imyaka 6. Hariyo mpamvu nkubwira ngo komite ya Rayon Sport nta jambo ifite uyu munsi uretse ikimwaro. Ni gute uyu munsi wabuze umupira ugafata umutoza umaze imyaka 6? Umuntu wabonye Rayon Sport ishakira umupira wa kimeza, nta mupira w'abatoza uhari, baratakaza imipira myinshi nta mpamvu. Ikindi, iriya izi match zikomeye ni igipimo cy'abakinnyi. Makenzi si umukinnyi wa Rayon Sport ku rwego rwa Rayon. Kuri Kiyovu yabaye umwana, kuri Emmanuel Okwi. Kubwira ngo Uwo ni umukinnyi Rayon Umva. Sport ikwiriye kurekura igashaka umunyamahanga Abareyo. uri ku rwego rwa Rayon. Makenzi turirimba yakase imipira myiza kuri Bugesera, kuri Etoile de l'Est, ariko Makenzi urabuze kuri Kiyovu. Urwego rwa Rayon Wapi. Simvuze APR 11 na Rayon Sport ishaka igikombe cya shampiyona irashaka 11, biragoye. Biragoye, birasaba impinduka nyinshi zidasanzwe. Nanavuge rwose ntaciye ku ruhande, iyo wihaye intego ikakunanira ujya ku ruhande. Komite ya Rayon Sport itsinzwe na ihuye na APR inshuro eshanu iyi iriho. Iyi ngiyi. Ya mbere, inshuro ya mbere iri mu Bugesera, 1-0. Iyi shampiyona itsindwa phase aller 2-1, retour 0-0, igikombe cy'amahoro umukino ubanza 0-0, uwa kabiri atsinzwe. Ni ukuvuga ngo niba utsindwa imikino itanu, mu mikino Imikino itanu itatu. utatsinda APR. APR ntabeshya, twese twibonera byakomeje bihwihwiswa, tubibona kuri Kiyovu. APR nayo ubwayo idakomeye. Ndabaha urugero, uyu munsi APR ishobora gutwara ibikombe bibiri bya shampiyona. Birashoboka. Pe, ariko ni APR ishobora gutwara ibikombe bibiri bya shampiyona, ariko nawe bigereranye APR ihuye na Yanga ya Tanzania. Yanga niyo twaye igikombe cya Tanzania, na APR iyi tubona yahuye na Yanga, byashoboka se? Ntabwo APR byakora. yabye ibitego byinshi. Nicyo nshaka kwereka, ni ukuvuga ngo ni APR idakomeye, tubona ko idakomeye, ariko Rayon Sport ikomeye kurusha cyane kuri APR yoroshye, kuko kimenyimenyi ni uko APR na Kiyovu zirusha Rayon Sport amanota 16. Ntabwo byoroshye, Rayon Sport ya none kuvuga ngo yatsinda APR biragoye. Biragoye. Kuko nuvuga ngo Rayon Sport ngo irashagura abakinnyi ngo bakomeye, APR si iricaye, Kiyovu se yeza yicaye. Ni ukuvuga ngo ubu ijambo komite yagira ya Rayon, komite ya Rayon Sport, ni ukubwira ngo Rayon Sport igiye gushaka intwaro zikomeye. Urumva Jire? Yego. Ariko ukibaza bo bahanganye se bo bazaba bicaye batazigura? Biragoye rero kuvuga ngo Rayon Sport, kuvuga ngo gutsinda APR harimo no kuba yabona ubuyobozi bushya bugura abakinnyi batari abadinjeki, bushaka butari byo kuzanirwa umutoza umaze imyaka 6 muri Gym Tonic, akoresha imyitozo muri Gym Tonic. Mbega ba bantu bavuga ngo bazi umupira, niyo waba utabuzi umeze nka Juvenal. Juvenal nta mupira azi cyane, ariko reba icyo yakoze muri Kiyovu. Hari umuntu rero twavuganye ati Rayon Sport ikeneye umuperezida nka Juvenal ugura abakinnyi, byaba ngombwa agatanga amafaranga ye, ibyo atazi bakamugira inama. Ukunda Ariko ekipe. ukabona ko n'ikipe ayikunda iri hafi. Ukunda ekipe. Reba uburyo yaceste abaterankunga, reba hano Kiyovu ikorera umwiherero. Arakubwira Hoteli ikoreramo umwiherero. Arakubwira ati njyewe ntago nshaka n'abo baterankunga ba miliyoni 2 ku kwezi, nabo Oya, reka, ndabirukana reka, reka. n'abandi. Amasezerano yazama hazarangira, ntashobora kongerwa cyangwa ashobora no guseswa igihe kitaragera. Kazu, ubundi mu Ntashaka kumva ibintu kuvuga ngo ikipe yagwa miliyoni 2 ku kwezi. Ntago bishoboka. Uko ahembwa 3.5, Azam itanga 2. Ni ukuvuga ngo Inkunga ya Rayon Azam Sport rero niba inshuro eshanu iyi komite yaratsinze APR mu butwari, mu gikorwa cyiza kitari rwase, kuko nta uyu munsi nta komite ya Rayon Sport ibyo bayishinja, ibyo bayivuga ntiyabihakana, kuko yaratsinzwe. Kazu, ikintu kimwe gihari ni kimwe. Niba urushwa amanota 16 kugeza ubu shampiyona itararangira, we ashobora kwiyongera. Niba aseze ibanza ntibaramenyera umupira, iby'umupira ntibabizi, timu yabaye karindwi. Ariko si noneho iyo uyu mwaka wakwitwaza iki? Ni wowe gusa abakinnyi ntubivuga ngo nabaswa, ni wowe wazanye umutoza ntubivuga ngo ko ni ibintu bibiri. Niba utazi umupira se wayobora ikipe gute utazi umupira? Biragoye. Niba uwuzi se kandi ukagura abakinnyi badashoboye, urumva ko byose. Biragonga Rayon Sport muri iyi myaka 2 bayoboye Rayon Sport. Igisubizo ni impinduka So twizere zihera mu buyobozi. Ubwo buyobozi bugashaka abakinnyi bakomeye, bagashaka abatoza bakomeye, si n'abakomeye kuko ngo bahenze cyane. Urugero, uyu munsi Eric Nshimiyimana, reba uyu mutoza wa Rayon Sport, ikipe irakina umupira wa kimeza. Uyu munsi Eric Nshimiyimana yatoza Rayon Sport agakina umupira nk'uriya? Oya. Ni urugero. Tureke kurangazwa n'abazungu ngo Rayon Sport ngo yarenze, ngo na APR ngo zarenze urwego rw'Abanyarwanda. Eric Nshimiyimana, reba inshuro yatsinze APR ari muri AS Kigali itagira abafana. Uyu munsi umuhaye Rayon Sport wamutsinda? Niba ashobora guhambiranya AS Kigali irwaye, tubibona twese irwaye, APR ntimutsinde, noneho atoza Rayon y'abafana, uwo ni umutoza wa mbere Rayon Sport ikeneye. Uwa mbere ubaha umutekano, uvuga ngo APR ntintsinda, noneho namwe muzamfasha gutwara igikombe cya shampiyona, guhembera igihe ibyo waba gutegura match kuri match. Nicyo kintu buriya Rayon ikeneye Eric, Eric nawe akeneye Rayon. Eric yayiha umutekano wo gutsinda APR, Rayon Sport nayo ikamufasha gutwara igikombe cya shampiyona Gutsinda ataratwara. izindi match. Ariko ibi bintu byo kuvuga ngo ni umutoza ushingiye ku buryo atoza Rayon? Oya, njyewe hano Rayon Sport, Niba itatsindiye APR, nubwo wayigarura ukongera ukayikinisha n'ikipe ya APR, Nabwo yatsinda. yakongera ikayitsinda. Muri Rayon Sport ikintu gikenewe, wa mugani, hakenewe ivugurura Uzabona umutoza mwiza. uhereye mu bayobozi bayo. Komite yose. Ntabyo kuvuga ngo urabona ngo Staff technique. ngo ikibazo ni perezida, ngo visi perezida ngo nta kibazo, sinzi ngo umubitsi nta kibazo, oya. Umva, mu bayobozi, muri staff technique, mu bakinnyi. Ah, ibyo byose rero bikorwa Byose n'ubuyobozi. Nibyo Iyo ubuyobozi bwavuyeho, Nibyo ndi kukubwira. hakaza ubuyobozi Byose bukomeye, bikeneye bishyashya. bukora ibintu bishyashya kandi Kuko bikomeye. iyo ugiye kureba Ariko ugasanga- kugeza ubu niyo mpamvu nababajije ngo namwe uyu munsi nabo ubabajije abayobozi bariho ubu, ni ikihe kigaragaza ko uzatsinda APR? Hari igisubizo baguha? Ah, ndabyibuka bazana Ni ikihe kintu wabwira abafana ba Rayon Sport bacitse intege, bababaye? Ndabyibuka bazana umutoza. Hari ikintu gishya bafite? Bazana umutoza Pashiyao, perezida yarababwiye ati turashaka ibikombe bibiri. Ngira ngo akaganura akibuka, akavuga avuga ati turashaka ibikombe bibiri, cya shampiyona shampiyona. n'icy'amahoro. Umutoza nawe akavuga Ko ati byari bigishoboka. "Ni tayari." Byari bigishoboka, ariko kuri uyu munsi byose byasigaye nyine inyuma aho babivugiye, nta gishoboka ubu ngubu. Niyo mpamvu uvuga ngo nyuma y'imyaka 2 y'iyi komite nta kintu gishya gihari Ni ukuvuga ngo babwira abafana ba Rayon, ya Rayon Sport- uretse ijambo ry'ubutwari rivuga ngo tweguye. Ya Rayon Sport yari ihari. Twigenzuye, N'ubu ngubu usanga iracyahari. intego twihaye. Niyo mpamvu nakubwiye ngo uyu munsi ntashobora gutinyuka avuge ngo iyi komite ivuge ngo turimo kwitegura kugura abakinnyi bakomeye umwaka utaha bakomeye se AS Kigali iraryamye? Ah, so ni ibyo ngibyo rero. Kiyovu, Juvenal yarambwiye ati ngiye kuzana abakinnyi bakomeye kurusha abahari. Kurusha b'ubu ngubu. Kandi Kiyovu Kandi yo kuyizana tubona ntabwo bizagora kuyubaka kubera yuko isanzwe yubatse. Igikombe uzegura ushobora kugenda ati reka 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 reka, ndahari cyane muri Kiyovu. No, muri Kiyovu Ibyo Baswera bavuga ngo nipo sana. Agitwara atagitwara, avuga ati ndubaka Kiyovu iruta iriho ubu. Ni ukuvuga ngo wowe uko akeneye umwunganira, Abed akeneye umwunganira, Picha akeneye umwunganira, noneho nurangiza ukurusha 16 niwe uzaba woroshye. Bizaba bigoye. Urabona Rayon igiye kumanura intwaro, Kiyovu se irasinziriye. Igiye kumanura intwaro se? Ntitwayibonye ubushize intwaro yashakaga? Urashaka kumbwira ngo iyi niyo izasohoka? Intwaro yashakaga, wajya Ntabwo kumva byakunda. ukumva yegereye muri Bishoboka. Polisi, ukumva yegereye muri AS Kigali, Niba abantu bose ukumva yegereye muri babibona, Kiyovu. abayobozi ba PEN batabibona ko ikipe nubwo iyoboye Ariko nayo ubona ko ikomeye. ikukuza. N'abakunzi b'ikipe ya PL bifuse Kuri barabikubwira. match ya Kiyovu Sport byaragaragaye. Niba Kiyovu igutsinda se, watsinda ikipe zikomeye wasohotse? Ubwo rero birasaba impinduka. Niyo mpamvu rero Rayon Sport ntibavuga ngo tugiye kugura abakinnyi bakomeye. Ugutsinda se we araryamye? Nawe azagura abakomeye n'ubundi agutsinda. Birasaba impinduka zikomeye cyane muri iyi kipe ya Rayon Sport.